tubizanye ukuri kala gakombe bundu bungu so batukama nkahita nitaye lakire kare uta burya nase mu myaka 2 nokuwanganaga oya rebo kuno akatinze ubushobora kuzanga rundi mutipe weme yakarya umuceri mwinshi kugango byibuze mana azazamura nyibirunga 300 nase ko ku buryo wanyimisha uziko uje nyine baburetse nyine baburetse oya oya wangize ngakagarara eta Abakire batangiye kwagirana none. Akanya ngarutambi fitness ahantu tumwe turategura irushanwa ni muri gym iri kuri standard y'ibyuma byose twashaka harimo ibyuma byose ku bantu babura nango ngo twabuze galama ngo twabuze iki duran tujye uzakora gym bayita Keti Plaza gym ere lihanga alubita mu gisimenti ku cyumweru simu zabure ku cyumweru zabari ka free day simu zabure Hanga muri regiment kuri Jimmy hari ifite ibyuma byose biziko bishoboka. Nimba ziko wegereye kicyo kiroka buziko wegereye muri Lemera ukabuziko wegereye za gikondo ukabuziko wegereye za Kanombe na za Kimirongo. Nyanukira muri Keti ubundi bakutiye mwitozo. Aka kanya n'ahantu hari kuri standard twagira tukabereka ubundi cyangwa uzadukura amarushanwa ari kuri international. Iri muri regiment. Ni kuri kuri ecyumweru no kuri munsi tujye kwerekana tugomba kuzakorera kugira ngo show after show ibintu muri Rwanda bigiye kugera kuri rundi rwego barahita muri Keti akandi muri no tujye kuzajya dukora sport kwani batuyiremera haborohera bya atari ubutwageze urimo tujye kwerekana ibyuma ukuntu bigiye kuzajya byose biba bimeze ukuntu gym nayo ukuntu tuzakoreramo kuri icyumweru nayo kuri za bimeze ntuzakikora amarushanwa tujye gutangira ubu ngubu reba video yose uyirangize kugira ngo amarushanwa azakuryohere ndetse n'amashow amareaction ibintu byose bigiye kuzabera amahanga turafite abasore barenga ijana tujye guhangana bo muri igihugu yalla akanye umunsi muri gym muri Keti twahinjiye ubu noneho twatangiye amarushanwa yo kuzenguruka igihugu tureba abasore muri buri gym tubageramo tukagira ibintu tubakorera sali nanga ukorera hano ni mu rugo bro anga ni muri rugo noneho muri na misi twaratangiye challenge yo kugenda tuzenguruka muri igihugu tureba abasore bazangana kureba umunsi wo ku cyumweru tukabasuzuma imbaraga tukabareba ibiki nabonye uri muri ibyo bintu muri iyo federation niyo mpamvu uyu munsi nifuje kuba naganira nawe tukajya kureba ibyuma abantu bazanganiraho bakabasha kuba bareba ibyuma biri kuri standard tujya batazavuga ngo ngo hari icyuma ngo cyabuzemo n'igarama rirahari bro hano nta cyuma nawe uze gucisha mu kamera urebe niba hari ahantu hari icyuma ni ahantu hari icyuma icyo ari cyo cyose No, ni brandi ya nyirayo. Ufite ibyuma? Nabonye icyuma gihe. Uretse ko wende ibyawe wambwiye ko bizamara imyaka 63. Njye mfite karite, njye mfite burundu. Uyu ushobora gusanga ari 80. Kumuresha njye byatuma byo kubwarwa cya cyuma. Umunaza agakora akavuga uti kabisa. Oya, ni umugabo aragifite. Oya, icyuma cyo kirimo nabonye. Ko ntabwo twakora ahantu hadasobanutse. Hari icyuma kabisa. Icyuma cyo kuba kiba kirimo. Cyo nakizi ariko se nk'amwe mwateguye amarushanwa tubizanye ukuri kala gakombe ubundi bungu so batukama nkahita nitaye lakire kare uta burya nase mu myaka 2 nokuwanganaga oya rebo kuno akatinze ubushobora kuzanga rundi mutipe weme yakarya umuceri mwinshi kugango byibuze mana azazamura nyibirunga 300 nase ko ku buryo wanyimisha uziko uje nyine baburetse oya oya wangize ngakagarara ningira ugufatira urugero wahambiye nkazana abandi bahantu umuhunga oya wehe nta kibazo we nta kibazo wozazane wowe abantu uvuga ngo bari kuri standard ya Rutambi nuvuga ngo njyewe umenye ko ari mu categories yego nuvuga ngo n'ikintu ngero kizabaho aka kanya ukuntu bitewe n'ukuntu nzi ngiye ukuntu magazi aruta umeze neza ariko reka gabwira ibyo bintu tuzabimenya ku cyumweru oya wewe ntabwo tubabimenya
Nonese Oman City ubwo yaje gukina ngo na za kipe zo muri iki cyo cya gatatu zagarana nada na Arsenal twara nandi we none se uburi mubishye ariko se uvuga ngo Man City ikipe yose yahura ibili Vivlain iba yimutse uje kunze n'abantu bari ya makawunga batazi kurya ibintu bifite ah umutipe wari ya Cubs wari ya manyamakarya akarya yema na mase akarya yema na mase umutipe buri yatera ubuntu hari wamukirega wowe none se nyine wowe rebe butwabzi ukuntu twatwishushanya uduki ubundi umuntu uteri biro byinshi iziboro ntago zibara izi gahunda ntago ziba zirimo uragenda ukora umuduru uragenda umuduru urawukora nose ubunye nakore ubunye natinyuka gukorinda ngo kugira ngo nzatire biro byinshi mbangoma gukora akabiri ka risk ni kurya gakubita ku mazi mu mwese cyaka tavuga kuti dore no no cyakora ngo mukwa cyenda ohe wowe ushobora kuzakubita no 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 abunze ari ari no kuyerekana zo no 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 umva nakandi gashya gahari expije kuhaba Expo niba ubundi ubu wazanye na muri muri nuza muri kagurishwa nkahagarara ubu wowe mbanye muri expo wangura umeze neza kabisa eh ubundi uri umukobwa nyine abantu babatereta ariko se niba tipe niba guteretara ahe bate tuvugisha kuri ya mara ko ngiye ndeba iyo nakoze ngashaka ukameze neza wowe yange ne nafashe umwanzuro ari warubone kuzambara ngo nduhure ngashaka ikabure nka izilik uhereka kugira uta ubu nuko rutatirika kwivugira kuri kamera yawe baya babebi baraguterita nako bari abahungu oya arinyize kuneta mutuka kuri nyina itancikaho baramute bara tipu babwira neza bikarahanya rorese ko bara kale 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 uburyo aje afata umuvu mukawegerekaho naho ubundi kubumeze neza umeze neza nonese ehe gatugize na heavyweight ehe gatugize nyukuri oya bivuga bire abanyarwanda yereka mabwiza ko tariki nugura kuri tariki zingahe ku itariki ebyiri ehe tuzakorera hano demi finale ano ni demi finale ya finale ikabera ni Nyarutarama kuri fitness point rero nuba ngo kuitariki ebyiri tugomba guhera hano KT fitness center ni gym iri hano mu gisimenti iri mu icyuma abantu muzabura uzavuga ko yabuze icyuma terura ehe kizaba ari mu icyuma noneho ese duhurira hano ejo kindi ku cyuma ngiye ku kindi cyanze nyanga ikintu na lift ya imatsiko ya kugira ngo urabizi mundi abantu ba competing sinzi nimba mwaraje mu ufata abantu bose bagiye babonetse cyase nimba mufata abantu bigaragara ko bakoze sport cyangwa se mukaba mu fite mukavuga kuti turafata umuntu dushingiye kuri ibi ngibi okay ubundi tureba kategori nuba mu kategori tugendera ku biro yego ibiro umuntu afite ibiro umuntu afite abantu begeranye bafite ibiro wenda tuvugiye guhera nko ku biro tuvuge 70 kugeza nko kuri 78 ehe abo bantu tubashyira ahantu hamwe ikindi 82 kugeza kuri 87 wenda na 7 abantu bagakorera mu kiciro cyabo wowe ufite ibiro bingabunda shana no no wa umuntu wabiretse aka kanyu umuntu urigira gahinje ubu tuzagupima oya wowe ni wowe utakigira gahinje ubu ngiye kureka kurya mu kire mu rwanda 20 ubuse ufite bingahe oya wone nyine wowe nyine wabiretse wowe ufite bingahe wose ko ase uri umukobwa ko wowe nabanje kubaza ibiro cyo tuvuga no ufite bingahe nyine wabiretse ambaye aka kanyu usubona ufite 70 ufite 70 ibaze ko noneho ngiye udushobora kwatunganya ibiro utaje kwigira gahinja oya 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 ikibazo nako kwigira gahinja je mu mubiri wanje urikona no mu mubiri wanje usa nk'ukomanga wumva migufa na fat no fat nafata none se ngo ibyo biro bya vahe nimba nakiri no pite mu mubiri nase kuburyo ufite 70 oya kuguru ni ibiro na bino nyine ntabwo inyama rege gane ka ngubaze buriya kunwa haremera inyama cyangwa haremera magufa haremera inyama none urakoze none wongeye ndamagufa none se sokoze ntabwo byumvishe nize inyama se no sibufara gayi kuloga yifata ikandika zo ubano rakandika kubita twumva na mikuru giye gutya wumva fata mikoro eh kubita niko ni hi ni kuruta oya hano kuba no kubushize mikoro izi kuvuze nashize ni byo bamubwira nuvuga ngo habwo nje biro byanje bizabatangaza kuko abantu tuzahura nabo umuntu uzi ko tuzahura ufite gahunda ko ibi biro kandi ibintu ntibishoboka wewe nabo nako ibi biro amaze mubwira abajaji ehe none se ehe ni musanga ibiro byanjye simuzacha muri category hari uko muzavuga ngo nuko ari rutambi oya nta kibazo wewe tuzapima ibiro ehe ibiro ufite umusanga ndimo muri 70 kuvacha mu bantu niri mu buretse none se kuri mama kanjye ibiro byanjye urabizi oya ko nabya byose nanye ndagereranye ehe none se ehe tubwiza nyukuri ngo mu marusha ngo ari musanga mu bantu biro 70 wanchira mu babingahe oya ubwo wajya muri 70 eh kugarishira kuri bingahe ubwo oya nuko tugira category ni biro
byazo ukuntu bazahangana ukuntu bazahangana nubwo ngo category ni ibiro tuzafata runaka tukavuga ati twenda duhereye ku biro 72 ibiro 70 kugeza kuri 78 aho bavuga competing kwabo ehe ariko urumva dusanzemo abantu wenda tuvuye nk'abata none se software list ikuntu bazahangana nyine ko turebe tubasome tunabyumva kuko urya n'umuntu yivuna bireba ubutaha atazaza nyine akavuga kuti nago mwatumenyesheje Baterekamo mfite nawo kandi ukanwa amazi y'ubuntu oya hano baguha n'amajerinete rera ahubwo ubu ni jimu niyi nsenze nkwereke ibintu wari kuvuga Kristo se singa afite mwana urabona Ikibazo. Ehe aba nyine se nyine ehe babolese urengeje makano turabona nako bazabyemera none se nimo ndibaza tuzaba turimo turangana n'amaranga muti bw'abantu cyane federation mu kugupima wo tuzatanga abagabo iki mu kugupima eh tuzatanga abagabo bazi bare ibirufite none se ale hari ikibazo ndi kwishongesha ndi kurya vinegre kugurumva abantu bajya ngo turimo turiba oya urabona nkanga abantu bafite mirongo muri 88 yego kugera kuri 94 abantu tugomba kubaje kubona ko ni bakiya nabo bagomba kujya nabo kwabo muri category imwe dufitemo abantu nabo bijana umva ngo guhera ku ijana tuzamura abo bantu bazahangane nashaka zafite 40 babantu babantu babariye ni bantu bariye nyine bafite za gahunda nago babana niye uyu muntu araterwa oya ndi nyawo oya ako se weho urarya ibiryo bidafungwa agira ngo uringurube ubwo ngubwo kuko najya tukishije abantu ntagahunda bayo kubara ibirimo mu gihe wowe kuwe no erega wowe n'ukuri n'umutwena urumva woshyiramo akantu ko kubara ukavuga uti ya proteine just wowe wende suka labesha abantu ubundi ukora sport kugira ngo bigende bite ubundi ubugomba kubusa neza none se ubu mutwebwe namugabo wakimaki namugabo wakitera fondo nakanyama ukavuga uti kibisebutse na laibani ukavuga uti munda nahagize ikimari imibare myinshi none se nayo njye nzanzamura se Okay. No, kujya tuyutisha ibintu turabikora mu buryo buri smart abafana banye simuza barihangaho muri gitondo ku cyumweru azaba ari free day abantu bose n'abaturage basanzwe abantu bose ariko katubabwira amasaha ni ku cyumweru saa yine urwango ka free day ivuyemo tuwe tuzahita tuba turi hano dutangiye muzazirije kabisa dutangiye ariko niba uzi ko ufite umwaku undebe ku maso umenye ibiro mfite utangire umwe vinegro ujye munsi yanjye iki ni abantu bashaka kwiba ntabwo bikunda dufite abajaji batatu noneho akaba kanya kugira ngo umuntu uri ahangaha uzaza muri rushanwa nawe bimugereho atazavuga ngo nibye reka tubereke uburyo muzakoreshamo uburyo tuzakoramo kugira ngo nawe ubureba nyurwe atangire kwicoza ubwo buryo nimba yagakora mu buryo bwa gakondo abicikeho sinzi muzakora ibihe hano tuzakorera bench press tuzakorera deadlift ibyo bibiri dushobora guhita tunabibereka hano nta kibazo ikindi kibazo mfite ni uvuga ngo kuri chest murafite ibiro biri limite kugira ngo tuzarebe final cyangwa se abantu bazakora aho bazagarukira zazaba ari aho tuzafata nk'abantu tuvuge bafite ubona nk'iriya kategori abantu bafite ibiro nka 80 bariya bazakora kugeza kuri final ariko ubundi bose bagomba gukora nuzi ebyiri bagomba gukora ubwoko bubiri bwa exercise ni uvuga ngo bagomba gukora bench press bagakora na deadlift kubera n'uramutse mukoze ikindi kimwe abantu bavamo batanyuze uvuga ngo hari umuntu ashobora gutsindira ahangaha ariko mwajya hano ugashyiraho ibyuma biremera ukamurusha amanota ni ukuvuga rero dukeneye ubundi kuba kuzavanaho umukinnyi w'irushanwa yego
umukinyi w'irushanwa agomba hari amafaranga tuzatanga ntago ari amafaranga irushanwa ntago ari irushanwa abantu bakorera amafaranga oya ni irushanwa ryo kwibuka abantu baje ninamenyesha irindi rushanwa rizaza muri kwa cyane rwose ni irushanwa ryo kwibuka abantu baje genocide muri 94 nubwo ngo ariko twebwe ntago tuzatanga ibihembo tuzatanga ni nka motivation yo kugira ngo cyangwa kurihira umuntu gym byibuze mu mezi nk'abiri aba afite ahantu ashaka gukorera nicyo tuzakora eh ni motivation ntago ari uvuga ngo twebwe tuzatanga ibihembo birahari twahawe n'ubuyobozi dufite imidari dufite ibikombe ibyo bintu tuzabitanga niyo kuvuga ngo ku muntu uzatsinda bakamwishyura gym ntago muzavuga ngo uzakorera ngo uzakora muza mwego muzabara ngo gym kuri standard bakishyura ngo ameza abiri cyacu ariko nk'umukinyi uzaba ari uwacu kuko tuzatu tumukeneye mu kwezi kwa cyenda agomba kuzaduha report akorera heshe nta kindi amafaranga naye agahitamo ashaka gukorera noneho ikindi kintu nari ndimo ndibaza amarushanwa watu nyine azagenda gute muzabara gute sinzi ukuntu muzabara sinzi nimba nukubara ngo ngo ahangaha ngo abantu batsinze kuri gatuza ngo akaba atsiye musi muzabara amanota nk'uko bahora hanze cyangwa muzabara umva dufite abajaji bari international sibyo dufite umusaza wita Ole ufite nyiri fitness point ni umusaza wa jaji nze no ku rwego mpuzamahanga we ni ukuvuga ngo ibintu tuzakora bench press tuyibara ukwayo sibyo mukabara amanota yayo tukabara amanota yayo niba watsinze abandi kuri bench press muri kategori yawe ubwo wowe wagiye ku ruhande tukabara na deadlift ukwayo ikibazo na ringis mpamvu nari mvuze ngo tuzabara amanota uri kubona dushobora kuba tujye guhangana turi abantu icumi batanu hanga kuri bench press bakarusha abandi batanu uri kumva ko muri batanu hari abarushijwe ba bandi batanu barushijwe bajya kuri deadlift bakarusha ba bandi noneho ndashaka kumenya ngo umuntu azatsinda n'uko byagenze gute gutsinda n'ubwo ngo rero wowe kuri bench press n'uterura byinshi uvuga ngo uzaba ufite umudari wawe wa zahabu kuri bench press nk'umuntu watera ibiro byinshi wow hakaba hari undi wenda rube uwa kabiri nawo hari umudari wawe sibyo wa silver n'ubwo ngo dufite n'uwa gatatu niba ajya kuri deadlift wa wundi wabaye uwa kabiri hano akakurusha guterura byinshi hariya n'ubwo ngo azacyura umwe wa silver cyangwa wa bronze hano acyure n'uwa zahabu kuri deadlift nuko bimeze kuko urabikora abantu bakanganya imbaraga nk'ubu ngiye tuvuge ngo ku maguru njye nshobora kurusha kuri chest ariko ku maguru ho ukabundusha kandi utunganya ibiro nanjye aho ngaho nicyo kibazo nari mfite ubwo nanjye ubwo ndanyuze ni ukuvuga ngo hano kuri final atari kuri demi finale mu gihe utsinze kuri chest urafite igihembo cyawe yego nawe nuko ukagira igihembo cyawe nawe ukagira icyawe noneho sasa tuzareba sasa umukinnyi w'irushanwa ariko ni abajaji tugomba kwicara n'abajaji bagafata decision itafite ahantu ibogamiye bakareba ngo ahangaha uyu mutipe ararenze sinari ararenze cyangwa se igikenewe mu irushanwa ni igiki kuko hari ibintu abantu batinya nk'ubu ndi kuranga asanga abantu biyandikishije abantu bazakora icyo bita clean and jerk kaka niba foto tugira gutya ako kantu uzi ko dufitemo abantu babiri kugeza ubu none se nk'aho njyemo hagati utajyemo se wakagombye kujyamo abantu ukabahirika uhita umukinnyi w'irushanwa ahubwo ni ugutanga kwitoza kariya kantu uba ugomba kukitoza ubundi kandi ko kagaragaza umuntu ubundi wari icyuma ni ukugarukira kuri bino bingahe nako mu kanya nako turajya turakagerageza nako turareba kariya karagatsingwa n'imana karazica ubu mfite akantu k'agashoke kamaze imyaka itatu ka kariya kantu kandi ibiro wakubwira ibiro bigatemesha bike cyane byari ibiro bingahe ntabyo wenda kuvuga bro kariya kantu kararenze oke reka dutangire ahangaha tubereke ngo icyuma kizaterurwa gute bizagenda gute ushatse wabereka nanjye nanjye nkaza kuza kujyaho tukareba yego ibyo bintu bizaterwa nuko wenda tuvuge nk'abajaji bazadesida ariko ubundi uburyo bwiza bwo gukora tuvuge chesite yego chesite ubundi bifata gute ntiwemerewe gusohoka wasohoka nta kibazo ushobora gusohoka bitewe n'ukuntu ungana gutya bitewe n'ukuntu ungana ko uri munini se wafatira hano ntabwo byakunda ni ukuvuga ngo wowe urayizana gutya yego chesite rero ubundi ugomba kuyigira gutya uba aravuga ugahita uzamura ugahita uyisubizayo ni ukuvuga ngo ni ukuyizana usiko zoka tuzamura batewe babara uba ugomba kumva amabwiriza ugahita wongera ukayizamura oke akantu kose barakabara barakanotifiye nk'ubu ushobora nko kwifata gutya usanga abantu benshi bayifata gutya n'ibi nta kibazo wapfa kuba ubishoboye noneho baburetse no mu gihe agiye ibiro byinshi bya atari uri kubona hari nk'abantu tuba twamenyereye gukoresha iki ngiki nyine gutyo yakunyiruka ikozaho nk'uko babigusabye
biriya ntago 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 babivuze kutinzwe yego yego ariko ntago bikora nk'umuntu utazamwe umugongo ntago nako manota yawe ntago angana nk'umuntu utazamwe umugongo yego umuntu utazamwe umugongo okay okay utazamwe umugongo nubwongo bya biro biroroshye nuko uvuga leba hano eh wenda ngafata icyuma gushye ariho ibiro byinshi bya tatatu yego nafata icyuma ngamanura naje kugizamana ngakengera gushye burya aho ako kantu ntago ariko eh ntago bari yukazamuye hari amanota avaho arama ariko sinzi wenda nimba twabyumva kimwe nuvuga ngo sinzi no murusha kuba banze narabibonye hari abantu nyine baba baramenyereye guterura bakoresheje ikingiki yego kandi no muryo bwo gukora chess turabizi ko ibyo gukora chess nabwo nabwo gutegeka kuri flat gutyo bagutegeka kandi nako kundi kano kanu ni iki ni protection ya bank yego nicyo kiro rero nyine ndavuga kuko iyo ajya ibintu byinshi ukazamuka gutyo ugakoresha ikingiki nta kibazo wahura nacyo cy'umugongo uko uko ibiro biri kuba byinshi ko biri kuremera niko komeza kuzamuka sibyo yego yego aho rero dore ikintu bavuga bivuga ko nubwo ngiye nawe tubaye twashize ibiro bingana yego ariko uko kazamura nge nabo wa mbere kureza keretse no nubundi rushi biri washize ibiro byinshi okay nuko uvuga ngo difference yange nawe yabari yishye nuko sibyo difference yange nawe yabari yabari yishye ni kakano zamutse uko bigaragara uko urimo urimo support ubwo nuko uvuga ngo ushaka kugira ngo utuce amazimu wahita wongera watusaba ibiro birenze ibyo mwakora kakano kugenda depasse mu wehe ukamudepasa ukamusiga makano ama discuss ukagirundaho nicyo cyonyo cyagukiza kirombaze nishushe turebe kiro nele kiraka veni veni kironga nkaga kenze kenze ehe ibintu biba muha ni ibintu ni ibintu iyo ya ni disi amacheze shaba babaje ndi mugu watuzane manza ma disco ama disi eh iyo ni disi bwira disi bwira disi bwira ikora oya abushira kuroho kuroho kariya hano shira amacuma bine ongera ari ndicu amacuma bine disi 10 yego naryo ryongereho no no nahara shira iyo kenze ikuleho naho shira andi macuma bine okay twatu wewe biro byose ugiye gufunga urafunga erega ubu urashaka kumugaza marusha mota ari yaje umuntu ufunga ku biro byinshi hano ntabwo wewe wafunga ariko uretse kujya uretse kujya guma cagukira nkaho ugafatiye n'isawa cyane kabisa hano kuzaba marara kano kabenshi kararyoshye nubangura abantu dure nuko gahunda imeze natuzane dushyira hano hafi izo ni kenze kabe yishyushye nizere ko audience yabonye mwabonye jimu kameramani ugomba kubereka ino jimu neza abantu baka ni gym ifite ikintu cyose urazi ugakaraba ibintu byose birimo washaka na ya majuice bunda bari abari fresh nayo baragukubita hano ukimara gukora yose urayanywa eh kandi gym nago igifunga ni 24 hours 24 hours bro kandi ndi kwikoreka umva 28 bro je mva ukazi sambiri nkaza ngakora abantu baje bagiyemo abantu aba aerobic baba coach baba aerobic baba bavuyemo ndasigaye mu nge nyina ubu naza sa sitazi uzaze uzaze wo uzaze je ndakubiye ngo niho nkurera je niho nkurera sa sitazi jero kandi ngenze mu hano none se ninjiye mu hano sambiri hano va muri rya sa masabiri se nkora ubwo rero abantu arukuntu arukuntu je muri kabari wagiye muri kabari abantu bafite abagore mugore akubwira uti nurenza saa sita ntabwo ngukingurire nahita nza kwishyiraho akantu ushaka ngo ugataha mu gitondo ikindi uyu ni umukire waje guhindura igisimenti bro urumva ahantu suzi ko hano hari utubari se mwe mujye mu tubari nanjye nze muri jimu hari ikibazo kameramani we ntagomba kuzarya icyuma ibintu byo kuyamutubeshya kameramani ugomba kuzarya icyuma bana baramwita chiti umwanya
amazina arakubita abonoma abantu bitwa bakite ni ba Einstein ngo nako bajya baterura ngo bakoresha ubwongo chite chite suri kumva se ni nka Einstein kambalire ngwelek cha kuza wagira ngo ni muri matobo si ibyo Je ne Arahanagura. Fasha gatoya. Ndabuye muza mu gakora ibigongo mu buryo bworoshye. Yashira kanu kabisa. Uno gutaha do na amasho n'tuzashira. Gukoresha umubiri gusa. Nta bindi guterwa icyo. Ni push up, ni pull up. Sibyo ubutaha. Utwaje. Ukwezi kwa 9 tuzadufite ebana ibintu byose. None se. Wenda nkuko umuntu aje gukora ku masaha yo muri saa 7 z'umugoroba. Noneho abarimo abatoza guhera muri ayo masaha. Hano abatoza ni benshi. Kuburyo naza amasaha 7 z'ijoro nko gusangamo. Saa 8. Kandi hari utangira. Hari ubunzabikora nimo ndabasuzuma. Hano hari umutipe utangira saa 12. Z'umugoroba. Ni babiri. Z'umugoroba. Saa 6 abandi batangira. Njye mbasanga hano mu gitondo. Afashe. Ni ukuvuga ngo umukire yararebye aravuga ati ariko abasinzi ko nabo banywa bugacya. Nagingo bagomba kujya bakora bugacya. Esprit. Buta wongeye ariko. Esprit. Mugabo reka mube hafi. Nice. Utamba azabahitana. Reka nangire mba hafi. Amafaranga yacu aragiye ndi kuyabona. Reka nangire mba hafi. Ndi kuyabona agende. Uri kubona ari kuva igiceri? Mbona agende. Reka mbere nishyushye. Ubona cyane kwishyushya. Za gatanu se zangazire. Wabonye dambere zifite ibiro nyinshi nariya. Ni he dambere zi? Reba nyinshi zifite nka magana. Ni he? If you magana ni wabonye if take kangaye ni 2200 uta ni sanki ni ibiro se kugira ibiri ibiro na gare ibiro inako ari pounds oya ibiro 200 na gare ibiro 200 ni ibiro 200 ahubwo ni wajye gasaga mu dambere ifite 50 ngenda zigira none se na 5 Five zilela. Dore kutuba dufunge mu hari. Ega kitozo. Chakoza muri jimu yose no mufite ngo ni nyinshi. Inkoni zo wajyana zo gukubita abantu. Mwana fiti wajangwaza nzo kurwanisha
Ubulanya kitu zinje kuba ndi gufata muri no aha unatukwereke dushe z'uruzungu bro hano kwa izo ni zabagwe wiyoba umva uwe ngwino mu bapapa eh niba ah sorry ya it's okay ntacho turagaza gaza gutse eh muri dushe muri dushe baretse sibyo niba niba dushe mushinamo n'umunzani bro utazajya wibeshya kukora kandi udakora uva gukora kandi cyo kubira eh niyo gahunda wewe niba waje mu rugo uziko ibiro ari nka 80 ukaza hano ugasanga ufite 80 ndabivuga bro n'ishura mende ziyaje ano mwaba ku bisegari de lo no no dushe hariya bro amaza kumeneka cyangwa akora mu bus hano yo winjiye birasensinga ntago ukanda urabizi ko warushye nako mubesha nako ndeka jogari nako mubesha amazi sukinje kaita utabona ntuzi muzantuye yego abakire batangi kwagera nona amutuye muri noveje none amazi yakinga ziko bintu vuga utabizi ziko ziko nyaruta mu zinyaka tumaze turi muri birego munyaruta nyine wewe wibesha abanyarwanda nyine kubaje ngo amazi anga yuve muri kimwe ukalaba uyakora mu basi kwayitera cyangwa ibyo byose nta kintu ukora amashuri wize ntago uzi ikintu bita sensor iyo ugezemo gucya amazi aramanuka n'uzi ngo abawishyura angahe ku buryo wajya ahantu hari sensor amazi akamanuka hano reka nkubwire wabawishyura amafaranga ahe ku buryo nyine buretse ku buryo sensor uzi muri iryo oya mva nkubwire uyu mugabo ibyo bintu yarabyirengaje nta ndwara umuntu ukorera inyuma arashaka abasore bazima bro ntago ugura n'abatipe hanga bafite amatama ntago ubizo reka ntago mbese nawe wari gushaka amafaranga nawe utangiye kumwanga wowe duka nkubwire gym yawe uzi kandi ufite ya gym wowe wowe abagabo bakuramo n'amafaranga utari gura cyari muto oya ako nanjye ni ibintu wunda amafaranga bro ngiye muri Norve munako mu Rwanda hose gym yanjye niyo gym yonyine ahubwo bwira umukire ashyira amafaranga iwanje yashyemo nyiboro iwanje ranye mfite ibyuma bikora n'inzara ufite aha nabyo mufite kandi nkubwira amazi uko bigenda ugatangara ahubwo nari nimbona amazi ninjye kuri amazi nkabona magazo nkabona na minute nanjye wanjye nzashira nuko bimeze reka reka mama y'imana oya bazura mugabo ntanze ngenda abeshya ugeramo bigasensinga bro ubona umuntu ufite runo ruhara ngewe najya kwirwa mura okay duri yoza eh nta kibazo umuntu uzajya hanga muri regiment muri kati amaze gukora aha azaje nyenye kuri Instagram nimba amazi koko nimba ya minutes nimba 10 minutes uyu mugabo tuzamuca amande bro na tamere kijimu tuzayireke ariko ntago bisesinga ku muntu ufite fat oya uramenyesha ugomba kufuta umubiri muzima ugomba kubanza gukora umubiri urumva isesinza amavuta reka isesinga bro ubwo birasaba yuko ubanza gukora gukora result zikaboneka okay harya ngo barahita eh ni KT fitness center okay gisiment eh twinjira mu bindi shako shacyo sha Reka turebe mfasha ndebe zino dumbbells mfasha Icyoto cyawe uraza gusoma uruhe byakura niyo kubisoma urabona ibyo 140 ndabufasha usanga hirya irya ndo ujya kwishaka tugomba no kwigisha no discipline dambe aho kuyicuma ni ugisubiza abanyarwanda tugomba kuba abasirimu dore nk'utumo turabura ibyuma sibyo kandi byose abantu baba babinyagisha mugomba kuba abasirimu mana icyuma aho wagisanze ni ugisubiza eh ah rutariko nanye nka bibiri ndabifata switch ina bise eh yowe gira hino yowe gira hino cyangwa kaza hano kwi ah ngwi kwi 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 ni sawa eh Espi ibi ni ibiro 42 Watch aha Watch 42 eh Watch 84 urimo urabireba Watch eh Watch Espi Watch ah basore baragoye amafaranga umutipe aratwayesha atwaye atarwanye kabisa umutipe amafaranga arariye nayibonye nabibonye amafaranga yacu aragiye kabisa Uno mbanze ngugeze mu uno mbanze ngukoresha ka aerobic ndiye kubona afite n'imyuka kwanza. Eh bro, ona kana kuma?
iki ni icyuma gifasha umuntu wese udashoboye gutera ibiro byinshi tuvuge ni wangu wena nko ku mugongo cyangwa kuri chest nka abantu bakora bare ariko batarayimenya neza iki cyuma kiragufasha pull up iki cyuma kirakuzamura sibyo icyuma kirakuzamura kuri pull up ushyiraho ibiro hari ushoboye none icyuma kikuzamura kiragufasha gukora pull up abantu bakoresha tubande hari ye bandi gucika ikabigahita ikubita muri gahunda hano iki rero ntago izo gahunda ziba zihari zo kwangiza ya abantu bashaka kwiga karate dore dore umutoza hano abantu bashaka kwiga karate muzazi sibyo ibintu byo guhera kuri centre jaune ntago ari byo amatara ko atakase sele amatara ko atakase ini sale ya aerobic umuntu ufite imyuka dore nahanga niho bakuriraho inda niho bakuriraho inda hano abana humura dukubitemo akantu gatoya abasa nunaniwe ntakibazo ushaka kunyica ndakuze ubwo buri muvango ntakibazo kugira ngo ubanze unege akazi tubakorera akantu bari bupostinga abagabo bana byibuze ushaka kusimbuza nange amavinda yafite ntakibazo ubona ushaka kunshoka ruta akaboronga atari hano ntacyo sibyo ushaka amasawundi se mambare kakaridiyo kongera ntari ibi ni wowe uri bunkoreshe ntacyo se oke bro nguraho amafaranga ubu wari warambika amafaranga hasi gahunda ni hano iyi niyo bita kardiyo mugomba kuza mu kardiyo umwitozo nicyo kibazo abantu wabahabuye reka manze ako tuzahura reka manze mpamvu ko tuzahura ndi kugabanya ibiro bya atari ese kare gacu mutsi ndagira ngo ngire inama umuntu uzahura ndi kunywa vinegere na cyayi biro umutipe unywa vinegere arashaka kuvana ibindi biri icumi birakunda bakakira mu mwana bafite veni uta so amaye kamwe se kanaye ngo akandi kirakawe
one or two to Candace. What is an amour to drag mamma got it too? Okay. One, two. Oh, one, two, three. One, two, three, four. Nine, seven, eight, nine, and ten. One. Yep. Mm-hmm. One, two. One, two, three. Okay. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I'm going to go to the gym. So mukitegura no kwitariki 9 fitness point ya Rutarama naho mukaza mukareba ariko mutangiye mugore na zabone mahanga amuyandikishe mu hano bari no kuri promotion kwanza ya okay mugorelo abantu mushaka kuzareba marushanwa abantu mushaka kuzareba gym ya fresh baramwita bamwita justy nuwe watogwe bino bintu bya marushanwa bishyigikiwe ndetse biti binatera inkunga Ya, jato inunga na KT Fitness Center, na Fitness Point, ndetse tukaba, dushi jichwenye nga ministeri, nguko ministeri hori dushi jichira, na ndetse na Komite Olympic, abo suka tuwa shimie, kuba basha agufashu rubjiruko, kuyangwa jire uzima bwiza. Kandi, mwibuke ko ichini, ichini ni kompetisyo yo kwibuka abatutsi bazije genocide muri 1994. So mwese muzaze dufatanye kwibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi. Akaba ni rushanwa libimburira kurushanwa rizaba muri kwa 9 byo rizaba umuntu wa mbere uzatsinda zahabwa hagati ya miliyoni n'ikindi gihembo gikomeye cyane ukumva nayo ni noho mu kwa 9 n'ubwo fata umwitozo wa nyawo hano ni uzagaragara n'ibishaka za miliyoni ukora kabisa n'ubwo ubu ngubu ukora umwitozo miliyoni 5 mu kwa 9 ya tuzagera icyo gihe nawe wumva ko hari ibiro kabisa ufata ibitoro bifatika yama ubu nako ushaka gutsinda akamodoka ari ukwiye mu gatuza uzi utwaye cyagatuza ugatwara deadlift sibyo ugatwara squat so dufite ama discipline menshi cyane ugatwara icya strongman bro oya strongman ngo nako twamushyiramo yabarangiza uto twose n'utu modokari n'utu modokari urimo uratsindira okay abana mushaka kubikurikirana mwabire bangaho mukaje kuri instagram ninde instagram jewe ni just fitness ya ukafollowinga wundi ukajibona updates zose yamana wakashaka kuri instagram ya utamu shamba mushaka kureba za foto zigezweho ushaka kureba marushanwa ahana geze ni kuri brand official tatubimza kanu gato abantu batazakora amarushanwa mu kwa 9 nago turi kumwe nabo ngo tugomba abantu niyo tuzakura abakinyi nimba twitwarishije mana marushanwa yo wa kuri tariki kugeza kuri 15 mu kwa 9 so zazamo kumvisha amafaranga menshi mu kwa 9 nimo bihembo imiliyoni 5 cyangwa imodokari tukeneye abasportifu nyawo hapana kwa amafaranga gusa okay ciao ciao